Inyunguramagambo. Yes, ngaho banza urebe nawe witegereze, itegereze neza. Uri kubona iki se? Reba nawe, reba, reba, reba. Ngiyo M23. Nyuma y'iminsi rero, nta nubwo ari iminsi, ahubwo ni amasaha, ibabwira ko yamaze kwambura ingabo za FARDC igitwaro, icyo bita igifaru. Barebe ngabo. Uwitwa Koroneri Wiringoma akaba umuvugizi wa M23, agafata ifoto y'icyo gifaru, akacyifotorezaho, yagira gutya yabitangaza, batuvuga uvuye aho, bati iyo ni Photoshop. Nawe rero yagiye noneho aragitestinga, afata video, arababwira ati: "Ok, none se n'iyi ngiyi ni Photoshop?" Ntange reka nkubaze wowe se, witegereje urabona niyo video ari Photoshop? Ariko wasanga nabyo bibaho. Ariko ngiye ku buhanga bwanjye bukeya mfite ku ikoranabuhanga, ndabona iyi ari video yafashe rwose, bigaragaza ko tayari iki gifaru nyine baragifite. Hanyuma reba, dore ngibyo n'ibindi bikoresho, dore ngibyo. M23 ni gatike bundi. Nakomeje kubikurikiranira hafi buri kanya. M23 iranyaruka kuri X ikabiteretseho akantu. Nk'ubu ngubu yagiye mu masaha 11 ashize, yanditse, baravuga ngo mu kanya nagitwaraga nkabona kizabarasa neza cyane, ahubwo mu gitondo ati reka ndare mbateguje, ndazinduka mbumvishe ku mpano mwaduhaye. Arongera aragaruka ati: "None se iyi ni Photoshop? Na n'ubu muracyabona ari Photoshop?" Arongera aragaruka atwereka ifoto ya Wiringoma ari mu mbunda n'ibindi bikoresho hano. Arangije ageze imbere atwereka indi foto, Wiringoma ari kumwe n'abandi basirikare, aravuga ati: "Nta guhagarara, my friend," ati akazi karakomeje. M23 ni gatiki. Aha. Yongera kubitaho indi foto nk'aho bitarangiye, ati: "Wazalendo, FDLR na FARDC," ati hari icyo bari buntware buriya ra? Ati ndabarasa mpaka bemeye ubwigenge bwacu muri Nord Kivu, mu majyaruguru ya Kivu. Ibi bintu se, ibi bintu mwebwe muri kubibona? Nakomeje kubikurikira cyane. Urabona ko M23 uko biri kose iriteguye, ibikoresho bamaze kubyigwizaho. Ngo baracyashimira Felix Tshisekedi ngo kubw'impano za Noheli akomeje kubaha nyine, zirimo izo ntwaro bari kwambura abahungu be. Yes, ni mu gihe we uwo bita Felix Tshisekedi Chilombo Antoine we rwose ubu ngubu uko yimereye, ubwo yajyaga muri kariya gace ni Kananga, ni hehe hariya yagombaga gutemberera ejo bundi, imvura ikamubuza kugerayo, yasubiyeyo rero. Ariko byagaragaye ko noneho yari ari kumwe n'abacanshuro b'abazungu, nibo bamurinze. Ni ukuvuga ngo igisirikare cye nta bushobozi gifite bwo kurinda umukuru w'igihugu, agomba kurindwa n'abacanshuro b'abanyamahanga. Ibyo bintu se wabibona mu Rwanda? Reka, reka, reka. RDF iri smart, ibintu byose baba babyikorera, umukuru w'igihugu urimo bamurinda. Ubwo rero abantu mujya aho ngaho mukavuga ngo hehe ivi na ivi, reka, reka, reka. Bakomeza bagaragaza amafoto rwose ya M23 mu mpuzankano nziza, bavuga bati mu kanya ni urugamba. Hanyuma bongeye kugaragaza noneho video umuvandimwe hano ari kuvuruganya inka, avuga ati: "Mwimanye ndazikunda, ziduhemba neza," ati nkunda ko iyo dusoje akazi tuzikama, tuzi ntizimire ahubwo zikareta, ati kuko zidukunda, ati ntimugatarame ahabavuna mwimanyi. Ni ukuri rwose, ni uko nguko rero bimeze. Ni amakuru abyukiye ahangaha muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo, muri Nord Kivu by'umwihariko, amakuru avuga cyane kuri M23 niyo nje kukubwira rero. Ubu ntibikiri ibanga, ntibikiri amagambo yo kwivugira gusa, byagaragaye ko tayari M23 cya gifaru yamaze kukibikaho, kandi ngo yiteguye kumisha imituku. Kubo bise FARDC, Wazalendo n'abandi. Hari n'indi video rero yagaragaye aba bahungu ba Sarambwe, izi ntare za Sarambwe, barimo batembera mu karitsiye, bigaragara ko rwose bizeye umutekano waho, bizeye ko bahacungiye umutekano, bameze neza, bagenda bareba bavuga bati se nta muntu waba wihishe ngo aze tumufashe tumutabare. Ahitwa muri Mambasa, ngo ubu ngubu nibo bahakontorora nk'uko babitangaje, ngo ubu ngubu hari mu minwe cyangwa mu biganza bya AFC M23 guhera ejo saa 9:22 z'umugoroba muri Rubero. Rwose ejo ku wa kabiri barimo batembera muri iyi karitsiye, dore ngiyo video rwose bavuga bati ahangaha turahafite mu biganza byacu. Ngiyo video rero batese muracyavuga ko iyi ngiyi ari photoshoot, ndacyabisubiramo. Hanyuma rero barongera bati igisirikare ndetse n'umuvugizi, umusirikare n'umuvugizi wa AFC M23 Ngoma ndetse na Kanyuka, ngo bari ku murongo w'imbere, bari kutwereka ibikoresho bya gisirikare intare za Sarambwe zafashe nyuma yo kurwanya ingabo za guverinoma nabo bafatanyije. Dore ngibyo ibikoresho namwe nimwirebere. Ubwo abavugaga ko ari photoshop, ubwo ngubwo nyine nibakomeze bagaragaze ko ari photoshop, ubwo nyine bazarinda babarasa nyine bakiri kuvuga ngo ni photoshop, ntawamenya. Yes, nuko nguko rero byifashe muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubaka kanya rero ntabwo rwose ndi bukuvangire, nta nandi makuru menshi ngiye guhita nguha aka kanya, ahubwo icyo ngusaba kanda subscribe, nanjye ku kiwanja nzajya ninyabyayo nkuzanira inkuru zigezweho, nkuzanira amakuru atariho ivumbi. Ubwo rero kanda subscribe, like na share birakenewe, hanyuma dukomeze twiryohereze. Hagati aho Noheri nziza, nizere ko mumeze neza, nizere ko mwisoje neza. Gusa bavandimwe mufashe dusengere abantu bagize ibyago kuri uyu munsi mukuru cyangwa no guhera n'ejo, abantu barwaye, abantu bahuye n'ibibazo, nyamuneka tubazirikane kandi tubabe hafi nyine. Ntabwo iminsi iba umunsi mukuru uba wagiye mu ruhande rwa twese, hari abo biba byanze, ariko uko byagenda kose Nyagasani abari hafi, aba atuzirikana. Ubwo rero mwe mwese mwahuye n'ibyo bibazo mwihangane, nibyo ingona ziba zirya bamwe abandi bambuka, ariko ngusaba gukomeza kubana n'inyunguramagambo official. Imana iguha umugisha. Inyunguramagambo.